ni kurukundo kundo bwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wabahe agakiza n'ubuntu ariko iby'isi byitwita bya dunia ntabwo Imana ibitangira ubuntu mu byumve neza hari agakegeshwa kawe ngakangaka ndi kubabwira ngakangaka ndi kubereka uzahigahiga urundarundi ibintu by'iyi myanda yibyaza umusaruro ejo igihe kizagera ugere ku rwego none utagikeneye kukurikirana ya myanda ngo ugire icyo ibyazamo bigumana abandi bakiri kutangira babigoye nyine nawe ube wageze mu rundi rwego urwo rwego rugutegeka ibindi ariko noneho ari naho wavuye tangiye urugendo bigoye bakatwita amazina tutitwa batutega iminsi tubumva na n'ubu kandi bagipinga bamwe batwita abatinganyi badushyingira abagore tutazi batwambitse uruga tubumva batunywesha akanyanga n'urumogi ayiswe yatuga kibaya kina mwisho ayiswe yatuga pole pole tutafika ayiswe yatuga tafutisha tutapata pole pole tu pole pole yes turabasuhuje inshuti zacu bakunzi bacu bakunda ubwenge TV amahoro y'Imana nawe kuri mwese mudukurikira aho muherereye hose mu gihugu cy'u Rwanda cyacu cyiza cyane u Rwanda rwa Gasabo ndetse burya bw'imisozi igihumbi burya ngende nkeka kina narenga rero turabishimiye mudukurikira mwohereza n'ibiganiro mubyohereza abandi Imana ibahe umugisha cyane mwakoze subscribe mukora share byose like turabashimiye kandi rero abari hafi na kure turabashimiye abantu badukurikira bari no hakurya y'igihugu bari ku migabane bari hano muri East Africa mwese turabashimiye hakurya yacu Tanzania Uganda Kenya Burundi Congo yego ndetse ukanambuka ujya kure cyane naho baratubwira bati ko mudaherutse gushyira ibiganiro n'ukuri burya buri muntu wese abafite abantu amukunda iki ni ikintu nakubwira nubona abantu bagututse ukabona abantu bakubwira nabi ukabona abantu bakwanga ntuzijime mu maso kuko ari igihe uzaba wijimye kandi hari abagukunda baba bashya iwe rero ugomba guhora unezerewe kuko hirya y'abagukunda ari y'abakwanga hirya y'abakwanga ari y'abagukunda nuko mwizi bimeze niyo mpamvu tugomba guhora twishimye kuko n'ukwangwa n'ukwanga nawe baramwaka kimwe kuri kimwe hari igihe umuntu azaguhagurukira agaragaze ko ushobora kuba utanga nko muzuru urya ariko kandi urya nawe bamugendaho nuko simeze kandi nyine yego nitwa Emmanuel kandi ngomeje kuza mbashimira tuje gukora namwe ikiganiro ntabwo iki ngiki gitangira nsenga murabizi ko hari igihe dusenga akenshi hari igihe tudasenga kora kugira ngo tumenyereze abana mu gakiza ko burya gusenga biba mu buryo bwinshi kandi bugari niyo mpamvu tubikora kandi turi abakristo rimwe na rimwe tukinjira mu kiganiro dusenze ikindi gihe tukinjira mu kiganiro tudasenze kwa ari ukukwibutsa ko n'uwo bita Hana iminwa yagiraga gutya atatora ijambo ariko isengesho rigera ku Mana kwa ari kugira ngo mwebwe mwese mudukurikira ubwo buryo bwose bujye mu bumenya mutazagira ngo ahari kuvuga cyane no gusakuza no kujya tondekanya ngo nicyo cyumvikanisha neza ko wasenze nabyo birimo ariko sibyo byonyine murakoze ni nababwiye ko ndi umwubatsi nzajya mpora mbisubiramo kuko hari ababa babikeneye kandi mujye munyihanganira hari n'ababa bibaza bati aba bantu babuze icyo bakora nkunda kubivuga ko byonyine na YouTube ubwayo kugira ngo uyubake ni umushinga n'imbaraga nyinshi zidasanzwe kubaka hano yacu Kunda Ubwenge TV ikurikirwa n'abantu ngira ngo la majorite ni abantu bakuze kubera yuko akenshi nta bintu bishyushye tugira ku rubyiruko rukiri rutoya rwaza hano kandi dushimishwa no gukora ibyo dukora muri bwa kwa kuba dukurikirwa n'abantu bakuze bashobora kugira imishinga
bari mu gihe cyo kuyitangira n'abandi bayirambanye twateguye twabateguriye noneho kimwe mu byo dukora gishobora kuba cyatuma wunguka uyu munsi rero twateguye kukwereka uburyo ya myanda yo kuri chantier y'ibyo bicanga bigenda mu maguru abantu batambuka byakondowe ibyo bakubuye hari ibyo bacapira n'ibyo utacapira biba byavanze n'amabuye tuje kukwereka bya bintu bajugunya bakajyana hariya uburyo kiwabibyaza umusaruro kandi bikakugirira umumaro rimwe na rimwe ugasanga abakuhagurukira bataramenye ibanga wakoresheje bamwe ngo ujya mu bapfumu abandi ngo waribye abandi ngo ni impano wahawe wowe ntiwakorera amafaranga ngo ugere ku byo ugezeho kubera kugusuzugura nyamara warakoresheje ibanga ngiye kukwereka kuzamuka ugatera imbere nawe ukubaka inzu yawe ndetse ukubaka izirenze imwe bishobora kuba byagukundira vuba cyane maze abavuvuzera bo bagakomeza nawe ugakomeza guciye ubutaka ugaca hasi yego bagaca hejuru ariko Uwiteka uba ari hejuru akazajya kurindira imirimo y'amaboko yawe ngira rero ngo nuko tujye kwinjira mu kiganiro nzajya nkunda kubikora mbasangiza imwe mu mirimo y'ubwubatsi ariko n'ibanga riyihishemo n'ibanga riyibibamo abantu benshi batajya basobanukirwa rimwe na rimwe hari ababyita ibiciriritse hari ababyita iby'abakene ariko kandi burya aho ugeze hari naho wavuye yego nifuje kubashyiriraho indirimbo yo bita Kitoko reka dutangire dushyira indirimbo ya Kitoko nimara kujyaho ndakubwira umurongo wa Bibiliya ndabizi neza hano haba abantu bajya kuvuga ngo uyu nguyu we avanze indirimbo ya Kitoko n'ijambo ry'Imana gute hari n'uwegeze abaza ngo ese uyu aba ari kubwiriza aba ari kugira gute mba ndi gukora ibyo nateguye hano ntabwo ari mu rusengero iyi ni Kunda Ubwenge TV niyo mpamvu itiswe izina ry'urusengero kuko intego yacu ni ugukora ibintu by'ubwenge nk'uko izina rya channel riri Kunda Ubwenge TV ibintu byose by'ubwenge mu bintu wumvise bavuga ibunaka yego reka tukwereka rero ibyo ngibyo turabizi neza ko dukunda kubivuga ko hari abo tutazitaho hari n'ibyo tutazitaho kuko ibintu byinshi bikerereza abantu iyo urangawe ari umuntu ugeze uvuga ngo uramutse uranga ugiye gutoragura amabuye ngo uyatere imbwa zikumokera amabuye ntiwayabona n'igihe ntiwakibona kandi naho ujya ntiwazagerayo mwabyumvise reka rero twihute tubanze dushyire indirimbo ya Kitoko muhanzi w'umunyarwanda twemera twese we wakanyujije ariko nubwo aracya tekinika urugendo bigoye bakatwita amazina tutitwa badutega iminsi tubumva na n'ubu kandi bagipinga bamwe batwita abatinganyi badushyingira abagore tutazi batwambika uruga tubumva batunywesha akanyanga n'urumogi ayiswa yatuga kibaya kinamwisho ayiswa yatuga pole pole tutafika ayiswa yatuga tutavutisha tutapata pole pole tu pole pole tutangiye urugendo bigoye bakatwita amazina tutitwa badutega iminsi tubumva na n'ubu kandi bagipinga bamwe batwita abatinganyi badushyingira abagore tutazi batwambika uruga tubumva batunywesha akanyanga n'urumogi ayiswa yatuga kibaya kinamwisho ayiswa yatuga pole pole tutafika ayiswa yatuga tutavutisha tutapata pole pole tu pole pole tutangiye urugendo bigoye mwabyumvise
twatangiye urugendo bigoye uyu niwo bita Kitoko tumusuhuza abantu bose aherereye niba dukurikira ariko njyewe indirimbo zose ndazumva kuko iyi nikunda ubwenge ntabwo ari kunda secular music ntabwo ari kunda gospel nikunda ubwenge mu ndirimbo za secular music harimo indirimbo z'ubwenge mu ndirimbo za gospel harimo indirimbo harimo amagambo y'ubwenge ni mu za secular harimo amagambo y'ubwenge iyi nikunda ubwenge TV murakoze cyane rero reka tutangirira ngaha ni ukuvuga ngo nuvugwa neza ukore nuvugwa nabi ukore nushimwa ukore nugawa ukore nukundwa ukore niwangwa ukore ni ukuvuga ngo ingingo yo gukora izishyira hasi ishyira izindi ngingo zose hasi ingingo yo gukora ishyira izindi ngingo zose hasi si byo se hari abantu bazakuyoboka bakuvuge neza ariko mu mitima yabo nta neza irimo kuko bari kubona aho wowe ugeze ni ibyo yavuga ntacyo byaguhinduraho nta n'icyo byagukoraho yarakwanze urazamuka yaragusebeje urazamuka donke wowe nakugira inama kora hano ngira ngo nkuko muri kubireba muri kwa gutangira urugendo tugoye bigoye bakatwita amazina tutazi tutakitwa reka dusome wa murongo muri bibiliya murabizi ntabwo tuzita ku bifata ukundi twebwe nikunda ubwenge kandi mu bwenge aho buherereye ni mu ijambo ry'imana iyi niyo mpamvu tubasangiza umurongo niyo waba umwe yego igitabo cy'imigani ya Salomo kiravuga ngo ibice 13 umurongo wa 11 mu gitabo cy'imigani ubutunzi bw'amahugu buzagabanuka niko uyu murongo uvuga yego igitabo cy'imigani ibice 13 umurongo wa 11 ikavuga ngo ubutunzi bw'amahugu buzagabanuka ariko urundarunda ibintu avunika azunguka reka subiremo ubutunzi bw'amahugu buzagabanuka ariko urundarunda ibintu avunika azunguka murabizi cyane ko abantu benshi banga kuvunika n'ugize ngo avunike ashaka kuvunika mu bifatika kandi bifatika hari igihe biba bitari byaza niyo mpamvu rero aka kanya nungurikira neza uza kureba uburyo ki ushobora gutangira urugendo bigoye ukitwa amazina utagombye no kwitwa ariko kandi ejo bakazayahindura of course rero urabibona hano abantu batangiye kubaka inyubako nk'uko ubibona abandi batangiye kubaka haboneka imyanda myinshi cyane y'imicanga imyanda y'amatafari utabona icyo ukoza imyanda y'utubuye utabona icyo ukoza rimwe na rimwe abantu bakajyana muri puberi bakafata imodoka ziriya zitwara ibitaka kuko bigenda n'ahandi hose zikatwara zikajya kumena sorry uyu munsi rero naje kugira ngo nkwereke uburyo ki ushobora kubyaza ya myanda umusaruro kubera ko niba abantu babumba itafari rya rukarakara rikubaka ry'itaka itaka rimeze nk'amavuta rikubaka nta buryo ki wambwira imyanda y'imicanga imyanda y'udutafari twa mpunyu uducece kuko mubireba nta buryo ki wambwira yuko bitazana umusaruro ntabwo bishoboka ahangaha rero nkurikira neza hari igihe ubwo ndimo ndabwira cyane cyane nk'ababose cyangwa se babandi bakiri gutangira urugendo bigoye bamaze kugafata bamaze kugeraho umwanzi atavuze amabuye ariko se abahora abamaze kugera mu bushorishori ntabwo babyibuka ntibyanabareba yego ariko ndibwirira abakiri gutangira urugendo bigoye nk'uko Kitoko yabiririmbye bantu mudukurikira nkurikiye neza cyane ko tugenda tubikora imyanda yose muharure ibitiyo ni ukuvuga ngo nk'uko mubona mbigenza iyo banze kubyumva ngenda byifasha nkabikora vungukira rero bw'amatafari imicanga yagiye ihinduka imyanda murabibona uko turi kubikora hariya ufata iforomo nk'uko muyireba ugafata iforomo iyingiyi isanzwe babumbisha rukarakara ni ukuvuga ngo muri mezire zayo ni ibisanzwe ntabwo naza kubigisha gukora amaforomo hano ugafata iforomo
noneho ukayikora ku buryo munsi impande impande zayo zigira muri eshanu ziba zipfundikiye no kuvuga ngo uruhande rw'iburyo irw'ibumoso urw'imbere urw'inyuma n'urwo munsi noneho rero ugafata ingorofani 12 z'imyanda ingorofani 12 z'imyanda noneho ugahita kwishyiramo umufuka umwe wa sima ingorofani 12 za ya myanda y'ibicanga za ya myanda y'utafari kwa mpunyu itumeze nk'ari ubuvungukira noneho kabiri tuhinga ahantu hose ku buryo nta kintu gipfa ubusa mwibuke ko Yesu yabwiye abigishwa muri Yohana 6 ngo mutoragure ubuvungukira hatagira ikintu gipfa ubusa no kuri shansiye wabicunze neza ushobora kwirinda ibintu bipfa ubusa kandi bikakugirira umumaro kabona no rwatangira urwo rugendo bigoye kuko kitokabiririmbye noneho bwa buvungukira na ya micanga y'imyanda wamara kufata ingorofani 12 hakajyamwo umufuka umwe wa sima noneho umufuka umwe wa sima rero icyo gihe kubera yuko ya foromo yacu yuzuye iruzuye ntabwo imeze ifite imyenge nka broke sima ahubwo cyamaze kuba tubyita ibicambyaro muri tekinike yacu agifunga hariya ikintu kinini kiruterwa n'umufundi tukita igicambyaro abatabizi ntumuze gutekereza ko mvuze imvugo nyandagazi ni terime yacu dukoresha muri tekinike yo kubaka yego noneho icyo gihe rero wamara kukigira icyo kikarakara cy'umucanga ukaterura kivamo neza nkuko mubireba muranayabona yumye yatenzwe yapanzwe nta kintu nza kubahisha noneho mu by'ukuri icyo mbibabwiriye ukora isuku kuri shansiye kandi nta modoka ziza gutwara imyanda ngo ziguce amafaranga ahubwo byose biguma muri shansiye kandi byubatse inyubako zawe wanayubakisha inzu nini kuko biba byamaze kumera nka baroka sima wayubakisha negisi nta kintu utayubakisha kuko kugira ngo ukoreshe ingarakara ubyondo niba umaze kubaka kadasiteri yawe y'amatafari ya mpunyu na baroka sima cyangwa se ya ruriba niba umaze kubaka etaje yawe wanga uramutse urwanyije inkarakara ukananga amadepanse yo gutundisha ya myanda wakora icyo nicyo nkubwiye kandi umusaruro wawukuramo kuko njye kwihera ubuhamya urambona hariya n'igitiyo urambona hariya n'iforomo ndi kubumba ngereka abakozi banjye kugira ngo babikore kandi byarakunze yego si rimwe kandi si kabiri nuko ahubwo uba ari bwo ntangiye kugira ngo njye mbaganiriza izo tekinike zose maze dutangire urugendo bigoye ariko siko bizaguma bya bigoye bizazana ibyoroshye nk'uko Bibiliya yabivuze tabo cy'imigani ibya 13:11 ngo yego ngo ubutunzi bw'amahugu buzagabanuka ngo ari kurundarunda wabyumvise si ukurunda rimwe urundarunda ubutunzi avunika azunguka yego ndekereza rero ngo abantu benshi batinya imvugo nkazazi n'igitoko yavuze bavuga abantu n'ibitutsi n'andi magambo n'andi mazina ariko nurundarunda ubutunzi uvunika ibyo bavuga none ejo si bazabivuga nurundarunda ubutunzi uvunika ibyo bavuga none ejo ntabwo bazabisubiramo nurundarunda ubutunzi uvunika uko bakureba none ejo bizahinduka umuntu uko yakwangaga abigumane ariko kuko nta noze urambwira ngo umuntu azakomeza gukwanga agenda n'amaguru ugenda n'imodoka umujinya uzamucikiramo basi yerurutse nyine agaragaze ko nta kibazo kimupfiremo kimuheremo n'icyo inyungu zo gukora uvunika gutangira urugendo bigoye n'icyo bikumarira bigaragaza ko Imana yandikishije iri jambo ry'uko umuntu urundarunda ubutunzi avunika azunguka ishyigikira amaboko y'uvunika ejo ikazakugirira neza ntabwo ari ugupfa kujugunya rero ntabwo Imana ijugunya niba haratoraga ubuvungukira bw'imigati urahita gutekereza neza ushyiremo ubwenge urasanga Imana ikomera ku bintu Imana ikomera ku byo twita iby'isi Imana ibikomeraho agakiza ni ubuntu ariko ntabwo Imana itangira iby'isi ubuntu iki kintu mucyumve neza cyane agakiza ni ubuntu ariko iby'isi byitwa bya duniya ntabwo Imana ibitangira ubuntu mubyumve neza hari agategeshwa kawe nk'aka ndi kubabwira nk'aka ndi kubereka
uzahiga higuru ndarundira ibintu by'inyanda ibyaza umusaruro ejo giye kizagera ugere ku rwego none utagikeneye kukurikirana ya myanda ngo ugire icyo ibyazamo bigumana abandi bakiri kutangira babigoye nyine nawe ube wageze mu rundi rwego urwo rwego rugutegeka ibindi ariko noneho ari naho wavuye none sirashaka kwishyiraho ibintu bikaze ukiri hahandi kiri hari urumva bizavamo nimara kugucanga utangire twirukana abadayimoni baheheza urirukana abadayimoni bahe yego utangira bigoye ho muri Imana izagushyigikira kandi byose bizagenda neza urunda rutunzi avunika azunguka imigani 13 murongo 11 kandi ngo ubutunzi bw'amahugu buzagabanuka witekereza kuzagwiza ujwinyuje umuntu witekereza kuzatunga ibyawe n'iby'abandi witekereza kuzakoresha amaboko yanduye uniga umuntu cyangwa umwicisha kugira ngo kugira ngo utunge ahantu yaratunze kugira ngo ubindikiranye bazaba basigaye abantu benshi bagira iyo mico ariko niho hahandi Bibiliya yaravuga ngo ubutunzi bw'amahugu buzagabanuka kandi umuntu urundi utunze avunika azunguka. Okay, ndabakunda cyane ndabakunda kandi narinje nzanye iyi nkuru nziza yo kubyaza umusaruro ibyo twita imyanda bakajya kubijugunya nyamara nkweretse neza ko bishobora kugira umusaruro Imana rero impa umugisha sibyo se Imana impa umugisha wikira gupfa n'umuntu ko yakurushije gukira wikira gupfa n'umuntu ko nawe byashoboka nawe watera imbere nawe wakira wowe genda neza ku ijambo ry'Imana urundarunda ubutunzi uvunika uzunguka Imana nibaho umugisha rero kambasigire mwaka karimba ka kitoko ngo twatangira urugendo bigoye batwita amazina tutitwa batumesha kanyanga n'urumugi badushyingira abagore tutazi nongere bisubiremo ngo abo ibyo utazi bakuvuga barabivuga abo utazi ko bakuvuga barakuvuga cyakora icyo wowe udashobora kubona ntabwo ushobora gukeka ibyo biyoberanyamo aho ngaho rero naho uzagira ukuntu usaba Imana iguhishuriremo gatoya ejo utazajya ujya kuganiriza imishinga yawe ukayiganiriza mu bayisenya kandi rero bene ibi bintu ndi kubabwira ibi ngibi ntabwo bisakuza kuko nuramuko bisakuje nongeye mbibabwire yuko umwanzi w'iterambere ryacu ni ukugisha inama cyane iki kintu mumbabarire mucyumve mukubereka ibi ngibi umwanzi w'iterambere ryacu twebwe dushaka kugeraho ni ukugisha inama abantu benshi impamvu ari ukugisha inama abantu benshi uzajya kugisha inama umuntu ngese ko hari ari imyanda bakubuye mu nzu irimo imicanga gikoze iki azakubwira ati ni imyanda nyine ajya kujugunya azamubwira uteze ko ari ubuce bw'amatafari ubwo buvungukira mugere gutazakubwira ati reka reka nta muntu wakubaka etaje wajya kwirirwa urwana n'utu tuntu nta muntu uje kadasiteri nk'ingingo ajya kwirirwa urwana n'utu tuntu reka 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 kura imisumari mu mbaho yubakisha imbaho zishaje hamagara izindi ku mashini bazisature ni ukuvuga ngo nugisha inama abantu benshi hazavamo ibintu bikurikira uwa mbere uzahura nawe nugisha inama uwa mbere uzahura n'umwibone umwibone nujya kumubwira ngo ngiye gutangiza ibihumbi bitanu ncuruza reka nivuge ku by'ubwubatsi kuko ari byo turimo nubona miliyoni eshanu ukabwira umuntu ngo ndi kugira ngo nubake kadasiteri kandi bizwi neza ko kibuze kadasiteri ishobora kuzura uyitashyemo igiyemo nka miliyoni 50 ni urugero bitewe n'ahantu iri bitewe na materiyeri zayubatse yego zishobora no kurenga zikaba ijana bitewe n'aho iyo nyubako iri na materiyeri ziyubatse ariko noneho uramutse ubwiye umuntu ati mfite ikibanza mfite na miliyoni eshanu nshaka kubaka kubera yuko we nta n'ibihumbi ijana agira ariko ubwibone agira muri we agira ubwibone buri ku rwego rw'abamiliyoneri uwo muntu rero inama zaguha uzayifatisha amaboko abiri muri we yumva yazatunga inzu ariko afite miliyoni ijana kandi no gutunga miliyoni byaramunaniye kubera ubwibone bumwuzuye
ntabwo azi gutangira urugendo bigoye arabona ibihumbi ijana bikubita imunda cyangwa se abishayishamo muri za party ngo za birthday arabona ibihumbi mirongo itanu arakoresha amasabukuru atarangira noneho ategereje ko azabona miliyoni ijana ngo akubaka inzira ku mutima we ushobora kuzaba ibintu ujya mu nda y'isi bidakunze kubera yuko wa muvandimwe we nujya kugisha uwo muntu inama azakugira inama ihwanye n'ibyo atekereza iba atari ubugome iba atari ukugirira ishyari akugira iyi nama ihwanye n'uko atekereza akubwira ati miliyoni eshanu abikukuremo burundu bigusiramemo burundu akugira inama yo kugura iki akamodoka niyo kaba gashaje kubera ko muri we ashaka kuba ku myako atanaruhiye uwo ni umuntu wa mbere uzahura nawe niwiha kujya kugisha inama abantu kugira ngo ubone uko ukora ibintu byawe ntabwo uzaba ukibikoze niko mbitekereza nawe urakuramo igisubizo kandi mujye mutwandikira nyabone ibi tuba turi kubaganiriza mujye mutwandikira kugira ngo tubategurire n'ibindi ntacyo bitwaye uwa kabiri uzajya kugisha inama ugahura n'akaga uzahura n'umunyeshyari nuhura n'umunyeshyari uzahura n'umuntu wakubiswe cyangwa se ufite akantu kakuruta kawe ariko atifuza kuzamuka muganya wa mugabo ngo ibyiza ntabwo bigukwiriye noneho n'umugisha inama utifite ikibanza kandi iki kibanza disi kiri ahantu heza noneho ufite miliyoni eshanu izi miliyoni eshanu se nazikoresha iki uzi ikintu azakora azakubwira ati rero izi miliyoni eshanu wowe ahubwo icyoroshye shaka ukuntu ushaka akantu ufungura ucuruze akuyobye ntabwo azakugaragariza yuko ari kugushuka azakuyobya cyane ko uwo nguwo azaba ari umwe mu bantu bawe kubera yuko nudacunga neza ngo ujye umenye icyo ushaka maze kuko nawe utari ikigoryi ngo uganirize umutima wawe na bakeya mu bugomba kuganiriza kuko burya umuntu agira abantu ibyo birumvikana ariko niwishinga ubwishi bwabo ufite ukajya kubagisha inama bizakugora kuko basanze batekereza kuri sita ku rwego rungana wa wundi rero akubwira uti akuyobereze mu ishyari agufitiye avuga ati ngewe nzi ko natangiye ntangira akazu ka mbere nta nubwo nari mfite miliyoni ebyiri none afite miliyoni eshanu agiye gutangira ku nzu ya mbere uyu nguyu azaba umuherwa wo kubyara atari kandi sinumvaga yagombye kuba aciriritse ari munsi yanjye kamere z'abantu nyinshi nuko ziteye yumva yahora ari hejuru yawe kandi nta n'icyo bimumare kuko burya abantu bose bagomba kuzamuka uwo nguwo ni uwa kabiri uzahura nawe w'umunyeshyari maze akugira inama ihwanye n'ishyari agufitiye akurohe mu mwobo uko niko wa mushinga wawe uri gutinda kuwukora kandi uko utinda imvura irimo irakurogoya uko utinda ibiciro ku isoko biri kukurogoya ku buryo utazahura n'aya mafaranga uko utinda igihe tayimu nayo iri kukugonga kwa kandi ibindi wari bukore noneho rero nujya kure busange uri kujya ngo kugisha inama kandi udindire rimwe na rimwe unabivemo umuntu wa gatatu uzagisha inama ni umuntu w'umunyabwoba umunyabwoba n'umugisha inama azakubwira ati nta shyari afite nta n'ubwibone afite ariko afite ubwoba ntashobora kwizera yuko miliyoni eshanu nizo nafatiyeho mbaganiriza miliyoni eshanu zishobora kuba watangira ntakibuza ngakubwira ngo utangiye fondasiyo ugashyiraho elevasiyo ugategereza isakaro byashoboka cyangwa se bikagenda gute kwizera ntako afite afite ubwoba kuko n'ibyiwe byaramunaniye kubyizerera ntabwo aza kuba yarananiwe kwizerera ibyiwe ngo yizerere ibyawe uwo nguwo rero nawe azakugira inama ihwanye no kwizera kwe gukeya maze udindire undi wa kane ushobora kuzahura nawe nujya gusaba ibitekerezo abantu benshi uzahura no guha igitekerezo cyiza aguha igitekerezo cyiza cyo kuba watangira ugakomeza ugakora hari n'abatangije miliyoni imwe bigenda neza hari n'abatangiye bafite ibihumbi ijana ubu bafite amazu ya miliyari rero komera muvandimwe kuraje kapisa akwakuraje neza cyane uwo nguwo muzabonana ariko kumubona muri bariya bantu bane bizagorana rero reka mbasabire umugisha nsoza nkwibutsa neza ngo nawe cungana neza
reba neza niba utajya kujugunya imyanda yakavuyemo itafari nkaririya yakavuyemo musaruro nguyu nguyu kandi waryubakisha ntajye umuntu ukubona mu nkarakara ahubwo akakubona mu matafari nyamara yavuye hehe muri ya myanda watoraguye kuko nabibabwiye rero mwirinde inama nyinshi cyane kugira ngo utazahura n'aba bantu mbibutse yuko uwa mbere nabibabwiye uwa mbere ni umwibone wananiwe kurundarunda avunika agategereza ibyinshi akaba arinze agira imyaka afite nibyo byinshi atarabibona n'ibice yabonaga akaba atakibibona azaguha inama ihwanye n'uko atekereza uwa kabiri ni umunyeshyari nabwiye ko uwa kabiri ni umunyeshyari uzakugira inama iwe n'ishyari agufitiye uwa gatatu ni umuntu udafite kwizera yananiwe kwizerera ibye ntabwo azizerera ibyawe aza kugira inama ijyanye no kwizera gukeya afite uwa kane ni wa wundi ushobora kuguha inama ihuye n'ibyo ushaka ariko kumubona bizagorana kuko hari igihe uzabanza uhure n'abariya batatu nakubwiye uyu nguyu kumubona nyuma ntabwo uzamwizera niyo mpamvu nkubwira rero ngo kuko utari ikigoryi Imana yakuremanye ubwenge tekereza neza n'umara gutekereza neza mu bantu tubuze nk'umuntu wagisha inama mu bantu tubuze nk'umuntu mbisubiremo mu bantu harimo umuntu Imana ibamugisha cyane rero n'iryo somo nicyo kintu nazindutse nje kubaganiriza twatangira urugendo rubigoye kuko wa muhungu akomeje kuturirimbira ariko kandi ngo icyageze itangiriro kigira n'iherezo ngo polopole tutafika tutafutishe tutapata yego dushakishe tuzafatisha ariko kandi ngo buhoro buhoro tuzagerayo nuko narinje mbaganiriza Imana ibaho umugisha cyane rero nifashishije indirimbo ya Kitoko nifashisha umurongo muri Bibiliya taba kibigani umurongo bice 13 umurongo wa 11 Imana nibaho umugisha mu byazo umusaruro ibibegereye jumwe kubijyana mu myanda kandi mwamaze kubona isomo ryiza cyane muhawe na Emmanuel kuri Kundu Bwenge TV niba wabikunze twandikire maze ugire ikindi kintu nawe wadusaba kwaza kugaragariza byose tuba tubifite kandi tuje kujya ngo tuzajye tubiganira Imana yabamugisha cyane tangiye urugendo bigoye bakatwita amazina tutitwa badutega iminsi tubumva na n'ubu kandi bagipinga bamwe batwita abatinganyi badushyingira abagore tutazi batwambitse uruga tubumva batunywesha akanyanga n'urumogi ayiswe yatuga kibaya kina mwisho ayiswe yatuga pole pole tutafika ayiswe yatuga tafutisha tutapata pole pole tu pole pole tutangiye urugendo bigoye bakatwita amazina tutitwa badutega iminsi tubumva na n'ubu kandi bagipinga bamwe batwita abatinganyi badushyingira abagore tutazi batwambitse uruga tubumva batunywesha akanyanga n'urumogi ayiswe yatuga kibaya kina mwisho ayiswe yatuga pole pole tutafika ayiswe yatuga tafutisha tutapata pole pole tu pole pole watangiye urugendo bigoye bakatwita amazina tutitwa badutega iminsi tubumva na n'ubu kandi